Hanyuma uyu muganga rero mumbwireho, ni muto ariko nabonye ibyo afite bikomeye, mumbwireho, bari wumbwireho cyane. Nkuko yabivuze, ubu nayimuzaniye mukuru. Mukuru. Nabivuze kenshi, jyewe ndavura isi yose iranzi, nemewe n'urugaga, ibyangombwa ndabifite. Hari n'ushidikanya namba se n'ufite amakuru atari meza kuri jyewe uko wabivuze, yajya ku itangazamakuru akanyomoza ibyo navuze ko atari byo. Jewe nitwa Nzigamasaba Juvenal, imyaka 74. N'ubwo ngubwo nk'iyo nk'ubu nayimuzaniye mukuru. Mukuru. Mukuru ni akantu bita akamaramahano, nk'umuntu wagize ibyago aragahekenya, noneho baba Wagize ibyago gute? Wapfushije? Yapfushije nk'umuntu, yapfushije nk'ababyeyi, yapfushije nk'iki, cyangwa inkuba yakubise, noneho kuko hari igihe bahatora urukwi rukanduza abantu bagahumana. Kera baraterekeraga, urabizi, bigatuma bakabaga inka, bakabaga amahene, bagahereza bya bizimu by'iwabo. Ari nako banatera ibyuhagiro. Ariko banatera ibyuhagiro. Icyo gihe rero uraza nkagufasha ufite icyo kibazo, kutabyara ko bakuroze, icyo gihe uraza Kandi tukiri hano, ntekereza ko abantu bagiye bagira iyo miryango igira ibyo bintu birakoma bikabakurikirana, hari n'abatuye muri ako gace. Birabakurikirana kubera ko impamvu babakurikirana, kera barabikoraga, bageze igihe babivamo. Abasiza ba kera bari bazi ko babikoraga, babishyira mu bana babo batazi ibyo bari kubashyiramo ibyo ari byo. Kugeza ubu rero niho ugera mu miryango imwe n'imwe ugasanga bari kuvuga bati: "Iwacu baraterekeraga, hari ibintu biza bikadufata." Kumva umuntu ngo arwara igicuri kidakira, kumva umuntu ngo ngahora yiyahuza inzoga. Ugasanga afite ibintu. Ugasanga afite ibintu bimukoresha, bimubamo, bikamukoresha, bimubamo byo mu miryango baterekeraga kera, bakoreshaga, bagatanga ayo mayoga, bagatanga ayo matungo. Kubona umuntu yigize igihararumbu ku musozi ariko atari ari bya bindi bimukukira mu byo mu miryango y'iwabo. Ndibuka ko ngo hari n'ibyo bajyaga bagira nyine, waba uje nko kwivuzayo ugasiga imbuto n'amafaranga, byo bita amaturo. Ntabwo ari amaturo, ubundi ariya babyitaga inzoga y'abasaza. Ni inzoga y'abasaza. Kera bafataga agacuma, bamara gufata agacuma, ko sokuru yabigenzaga, agahamagara, ibyo bita gushika. Agahamagara, yamara guhamagara ugasiga inzoga y'abasaza, ugasiga itabu, ugasiga ubuki, ugasiga imbuto, ukagenda. Noneho wamara kwivuza, wamara gukira, ukaza gushimira sogokuru, ukamuzanira nk'inka, ukamuzanira nk'ihene. Ni uko babigenzaga. Ibyo tubonye ko ibyo byitwa twavuze ko uvuze ko ari ibiki, ibyo birwara bituruka kuri ibyo ngibyo? Cyane ni ibintu Ibyuka bibi. Ni imyuka mibi bihuhera, ni ibintu by'amarozi gutya. Noneho turebe indi ndwara rero. Mbona ukuvuga ngo mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani. Barakuroze kutabyara, ndagufasha, ariko ntabwo mvura ubugumba, mvura uwarozwe kubera kutabyara. Icyo gihe rero kugira ngo nze kumenya ko bakuroze, hari benshi batabyara kubera ko bavutse ari ibiremba, namba se ko umubiri wabo bategeka ariko bimereye. Icyo gihe uraza nkagusuzuma, nkareba ko bakuroze koko, nasanga barakuroze nkaguha imiti, nasanga batarakuroze nkakubwira ukajya kwa muganga. Kenshi nkunze gusubizwa n'abantu baje kwivuza hano iwanjye, njye mbere yuko ngusuzuma umanza kunyereka yo kwa muganga, nkareba ese muganga nibihe bizamini yagufatiye, nabona ibizamini Muganga wa kizungu. Wa kizungu. Namara kubona ibizamini nagufatiye kuko nta kibazo ufite, namba se ko ufite ikibazo hari ibyo ubura mu mubiri wawe, nkagutegeka gusubira kwa muganga. Nabona ndagufasha, mfite imiti nkoresha hano, nkagufasha ikibazo kigakemuka. Yego, ibyo ni ibirozi, ibitegano n'ibindi n'ibindi. Ni ibirozi by'ibitegano, ibihuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani. Ibyo ndagufasha. Reka Kutabyara ko bakuroze, no gucuruza ntibigende. Uracuruza bikanga rwose, uraza akaguha umuti. Ibyo se ko byeze, ko hari ucuruza ahubwo ejo akimuka mu iduka yakoreragamo akajya mu rindi bikanga, agakubita hino, ko ibyo byeze cyane, ahubwo ko ugasanga umuntu akubise imyaka 20 atarafata ku mafaranga? Ni hahandi uba ucuruzanya n'umuntu, wamara gucuruzanya n'umuntu ukabona umuntu ibyo biri kugenda, ibyawe biri kwanga, ugahinga ukabona ibitoki biri kunagana mu murima w'umuntu, we ibyawe biri kwanga, akorora inka ukabona inka izamutse neza mu mezi 3 mu 500,000, we ibyawe biranze. Hari igihe baba barakuroze bakaguteza ibyo bintu nyine. By'inyatsi. By'inyatsi. Noneho ka kandi Icyo kintu ndashaka ugisobanure, aho inkuba yakubise bakahatora urukwi. Bakarucana. Rugahita rwanduza abantu bari muri iyo nzu. Neza. Batahaga. Ako rero noneho iyo umuntu yamaze gupfusha Barakaryaho. Kuko bikaba birarangiye, amahano aramushize. Ubu ushatse kuvuga ko umuntu ashobora gupfa kubw'ibintu runaka by'ibitegano wenda biri mu muryango, noneho yakarya rero bikamuvaho. Umuryango wose, umuryango wose Umuryango wose. uryaho kitwa mukuru. Kitwa mukuru. Ubwo se twakagereranya ni akatsi, ni akazi? Ni akakatsi ubundi kagira n'amata hejuru ku ntuza, kababi kaho. Ariko mu butaka, kera hasi mu butaka. Sinzi nimba uzi ikintu bita uruhombo. Uruhombo? Impombo urazizi? Bahinga mu mashinge. Ako nako rero kava mu butaka? Mu butaka. Mukuru. Noneho rero Ubwo wari ukamuzaniye ngo akagure? Akagure, kuko hari igihe agakenera. Hari igihe akenera undi muti nta nk'ufite. Ukawumuha. Nkawumuha ko Muze nzagusura, nagira ngo tuganire kuri uyu, nzagusura nguhe ikiganiro cyawe cyihariye. Ayo mateka waretse ukazayampa, ko nashakaga umbwire kuri uyu, kuko mba shaka ubuhamya Uyu rero. shyira Abanyarwanda. Uyu rwose arakora pe. Kubaka ahangaha niwe wahiyubakiye, bitewe n'inkunga abantu bagenda bamuha z'ubwo buvuzi bwe. Wadukoreye neza. Umuntu akaza ati: "Nzaguha inka wamvuriye umuntu." Azibonye, afite inka nziza uyu mugabo. Yego, akaza ati: "Nzaguha agatama, nzaguha inkunga, nzaguha udufaranga kubera ko nanjye wangiriye akamaro." Yego muze, ndagushimiye, nzagusura ku giti cyawe. Namwe murakoze. Twari tuganira n'uyu musaza nshaka ubuhamya bw'uyu Murakoze. mugabo muto, ariko inganzo y'umuco n'ubuvuzi ngo biva kwa sekuru. Kwa sekuru. Kwa sekuruza. Noneho arabikurikirana nawe. Yarabikurikiranye. Ndagushimiye mubyeyi, urakoze cyane. Namwe murakoze.